Nitwa simbigarukaho iyi ni ishusho TV nagwa ikaze muri 442442 aho twa dufite ibibazo bine byoroshye bine bikomeye na bibiri bikomeye cyane facile difficile na très difficile twagarutse rero uyu munsi ngiye gupima ubwenge bwawe niba ureba ikipe y'igihugu y'u Rwanda Amavubi turagana ku Amavubi ya 2011 under 17 ikipe y'igihugu y'u Rwanda ndebe niba abakinnyi bari barimo ubaze twagiye duhereye ku bakinnyi bazwi mu gace koroshye k'ibibazo bine byoroshye cyane ndatekereza ngaho uri bubone ane kurane twagiye n'umukinnyi wa mbere uyu nindi nibyo ni Emery Bayisenge wabikoze cyane umukinnyi wa kabiri uyu uratekereza arinde nibyo bamwita Marcel Nzalora wabikoze kabisa umukinnyi wa gatatu uyu uratekereza arinde nibyo ni Michel Rusheshe ngoga umukinnyi wa kane muri aka gace k'abakinnyi boroshye uyu uratekereza arinde nibyo yitwa Usengimana Faustin twagiye mu kandi gace k'abakinnyi bakomeye cyane handi tuba tuvuga tuti ni difficile uyu mukinnyi wa mbere uratekereza rinde nibyo bamwita Charles Tibingana twihuse cyane uyu we uratekereza arinde nibyo bamwita Suleiman Kakira yarari muri iyi kipe hanyuma undi mukinnyi muri aka gace k'abakinnyi bakomeye uyu uratekereza arinde yitwa Jean-Marie Rusingiza Ndekwe hanyuma twihuse cyane uyu muri aka gace k'abakinnyi batoroshye uratekereza arinde nibyo n'umuzamu kabesi wabikoze cyane hanyuma ese umaze kubona ngahe ku icumi uriha amanota tugiye muri ibyo bibazo bya babiri bakomeye cyane uyu nguyu uratekereza yitwa nde yego wabikoze cyane bamwica Alfred Mugabo benshi muramuzi yaturukaga mu ikipe ya Arsenal y'abakiri bato undi mukinnyi wa nyuma aho ngaho muri comment utibagirwa kumbwira amanota ubonye ku icumi abakinnyi uzi muri abo ngabo uyu uratekereza arinde ari nawe wa nyuma wabikoze cyane bamwita Faruku Luhinda n'uyu munsi aracyakina umupira w'amaguru ni 442 tukongere kubonana see you.